Wa makuru shubukire mirenge kuneyo nare migiterane cyabakenye cyane minsi yabazonze nkayihinda naruhuka utindi rwibanze nkatsindagira umwotso ubukungu ubwiza bwinshi Inka bagatunga imyaka bagahunika maze ngatuza nkazareba ku butindi nkajya mugenzura bwa byutse umutwe ngahita mbwijo Wampa ingufu ziruta iz'Uburusi na Amerika na burugomo nka Afurika y'Epfo bendera nyabose nkababwira bagatuza maze intwaro z'ibyorezo batunze nkazibambura ndasiba inganda zazicuraga Mari zatwaraga igafasha abadindiya bantu bagatuza bagatura n'abareshya nabo baba bashaka kuruhuka ngo batuze guha Wampa kumenya imiti y'amoko abaho yose Nava mu muvuzi utazi ubwivumbura Baza basanga nkabasanganiranye Ahakomeretse ngapfuka bavunitse ngakanda Nuja korora cyangwa kaya Namureka gacira simujeho niruka Burya magara ryanazirana n'uburyamirane Najya mbavura no gusaza nkabihinda n'ibizazi Wampa nk'amahirwe yo kuvugana n'Imana Nayibaza cyane ukuntu yaduhanze Wampa nk'ubwanuka bw'umusore utagira ukusa Hashira imyaka ukabushaje urira ukukuri N'amatwi atumva amaso atabona Idutunganya ntitume dusaza umuntu akajyahora ari mu musore w'impingano Mana se na sekuru gasanga mu kwerere bareshya Wampa kuba intore y'intambwe ihora itwaza Nabo mu buvivi ntarya mizi Rwitera abanzi cyangwa se isabane Nkababibutsa mbabwira ko ari bo bihanganye Ari umubyimba, ari umugara Najya nikundi nka nkayikubanga N'abaninikije bagasanga nararengutse Naza mvunasangwe bagasanga nasano n'abarenze